Kweli aka kazi ni sawa, eh? Koye nanone mabuja n'umwana mwiza cyane. Hmm? Aka kazi ugomba gukorana umutima mwiza, gusa uko nyine za kazi ni ukuri safi n'ukuntu zimeze neza, eh? Kweli kweli kazi ni sawa, kazi ni sawa. Tureke yanazanye n'inda kubera kurya neza ejo uvuye mu cyaro. Sawa kweli aka kazi hera ko naniwe hakiri kare, eh? Kazi ni sawa kweli, tugomba gukorana umutima mwiza. Minasiri naye siko nzi kuririmba. Ninasiri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kubera ko nibagiwe indirimbo. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, oh, sorry, hano ni muri Kenya. Nikirukaruka uzaname safuriya za kintu nuko kose, nuko kose dukora amasuku, mabuja asange hasa neza mu gikoni, amenye ko ndi umukozi mwiza kweli kweli. Ese nuko igikoropesho kiri? Kado, Oui, mabuja. Wanzaniye ku mazi. Ndaje, ndaje no kuri mabuja, sorry, ndaje. Ariko mabuja, turenganya ni ukuri. Sawa sawa, Ariko urakoze. nawe kugera hariya ufata amazi byari byakunaniye koko, eh? Sawa, urakoze. Akazi siri kugakora? Eh, kameze neza ni ukuri, maze koza ibyombo ni ukuri mabuja. Sanga nga nzaniye sharijeri. Oh, sawa, reka nze neza. Mabuja, nzajya ku kagari, ni umukozi ukunda akazi. Eh, ngiyi kabisa chaza ngucomeke. Ihine unshajingire hariya. Nta kibazo. Mabuja, noneho ko uno munsi wiriwe mu nzu ni iki? Kora iki isoko? Mm? Kora iki? Mabuja, ngaya amazi ko ano mazi azamera neza, araryoshe. Araryoshe ni ukuri. Oya, nta kibazo. Ese uko nawe uzireba komedi? Ko wicaye nta kazi ufite? Ni ukuri karangije mabuja, narangije koza Akazi ibyombo. kaza gashira. Eh? Ni ukuri nasoje ibyombo bimeze neza. Ntegereje guteka, naje reka kagame nkuganiriza, nabonye wabowetse ndabatize nkuganiriza. Sawa, reka sheraze ngutume Oh. ibyo duteka. Oh boss, sawa sawa. Sawa. Sawa sawa, murakoze mabuja. Umugore mwiza. Umugore Sheko, mwiza. witeguye karese? Ndagiye. Ugiye kujya mu kazi? Eh, ngiye kujya muri gahunda. None umeze Mbese ute se? Gusa n'ufite irungu kera. Kugiye bataguhaye icyayi, Kado? Oya, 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 Kado. Oya, nta kibazo. Genda. Oya, shereka baguhereza icyayi. Oya, nta kibazo. Genda sa, nta kibazo, meze neza. Umeze neza? Cyane. Sasa, hey. Nese she kuri kugenda wihuta cyane, uyu munsi byagenda bite? Nge arakamye kujya kujemo. Urabona ko kera mashini. Ngajya hano ngutunganyirize ikoti Haguruka yanjye. reka kandi. Ni ari je unama name. Oya, ntabwo ugiye kunama. Oya, haguruka ni uje ntuzi iteka twasezeranye. Ngaho gira gutya, abagabo bamwe baza bakunda gusa. None umeze ute se? Shasha, bimeze neza ni ukuri. Sawa, ndagiye. Urandenza urugo se nubwo ntari kumva. Oya, ndaguherekeza, nta kibazo. Sawa sawa, nta kibazo, urakoze. Imana iguhe umugisha. Gusa ndagiye, ndaza kugaruka. Ndagaruka tu Uragaruka ku mugoroba, ryari? ku mugoroba. Uraba nkumbuye se? Ntabwo uri butinde, yego sha. Sawa sawa. Ntabwo utinda? Ntabwo ntinda. Ahubwo imashini ntabwo nyitwara, baga ntwara, nta kibazo. Reka Ibi tugende. bireke, nta kibazo, kadogaraza kubitunga. Sawa sawa, naraguteteshe, nakuzaniye umukozi. Maze kubiza. Sana ngo Oh, twazi. tugende, nta kibazo. Niwe wanje. Washikira se mana yanje. Usigare neza ariko uze kurya. Ibintu zo kutajya nje. Oya, Ntabwo. nta kibazo, ndarya. Ngo uzoza urya naje? Mu kanya. Uramutuma? Yego. Oh, sawa, tugende. Sawa sawa, ni ukuri. Ngiye mu kazi. Gusa ndaza kugukumbura cyane. Ikuru wanje. Oya, Ngiye nta mu kibazo. Oya, ndaza bwije. Ubanguke she, Oya, ubanguke. ariko ndaza bwije, oya, reka nshaka umugati w'abandi. Oya, ntutinde, Ntiturabyarega ariko ni ukuri. tuzababona. Oya, ntutinde. Oya, sintinde. Oya. Sintinde nuko. Sawa, oya, ngiye. Wowe ndaza ariko urye. Apana bya bintu bizabyuvuga Oya, mu nta mutwe. kibazo. Sasa. Sasa turi kumwe. Sana, Sasa. akazi keza. Sa, reka ntwaririye. Sasa, sa, ngaho injira. Sasa. Kado, Yego mabuja. Umva. Yego. Ngaho zana paper bag, nayo nyine kugutuma. Ujye kunzanira imboga. Sawa sawa. Umpaye ya nimero yawe nkohereza amafaranga. Tuwifite se? Oya, ntayo nari mfite. Ngaho reka nze nyiguhe nukuri. Kaza maze zane bag. Sawa mabuja, naje. Kaka nimero se kare? Zare nigushiriremo. Niyo nukuri mabuja, niyo nuko. Sawa sawa. Sawa. Umva, unzanire imboga nziza. Nukuri mabuja, ndabikora. Pana nka bya bindi ujya uzana ibintu Uno munsi bitageze. none neza neza. Sawa sawa. Sawa sawa mabuja. Halo, Halo, meze bite se? Ndakumva. Meze neza? Eh? Umeze neza? Meze neza ni ukuri, none ngo wari kuvuga gute? Wangeze hose? Yewe, none umugabo aje akansanga kurumva bizogenda gute? Oya, ntugire ikibazo, umugabo yagiye mu kazi, ndi na njyenyine. Yagiye tayari? Mm. Ya, reka nza ahubwo. Wambwiye kare nari gutega moto nkiruka. Oya, ngwino, nta kibazo, ntiwakererewe. Ni ukuri, reka nze. Sawa. Naje. Ariko yemwe, ariko uru rugo mpanjamwo noneho kandi gica kagende noneho kiba kibi, ndarujamwo nta kiba kibe noneho oye kw'Imana. Karibu. Karibu. Bimeze bite? Bimeze neza, iminsi myinshi. Cyane wa, ni ukuri kw'Imana nari ngukumbuye. Eh? Nanjye kabisa. Hari hashize Iyi igihe. karibu ngine. None mbona ya Ni meza. Wari waratuje. Oya, ahubwo wowe ko wanyanze we? Ni shuguri zina. Shuguri? Shuguri se zatuma abantu baburana? Noneho nanje nariko nibaza ntabwo se kogi uraceceka tukabate si nari nguheruka ryari? Shana ukuri, nanjye nari ngukumbuye. Wa munsi twahuriye iriya hirya ku ikanisa, nicyo gihe nari nguheruka. Wahora n'iki se shako iyo umuntu yashatswe Eh? inshingano ziba zabaye Ayo, nyinshi. ubu gasi noba nkivuze. Ayo, hangaha. Nuwagera gute? Oya, noneho ubu nyine ntugire ikibazo. Umugabo yagiye n'umukozi nari mutumye. Azaza agenda. Ndango mutumye za nyama za kitengera kugira ngo atinde. Umukozi? Wamutumye? No, kitengera. Inyama. Ariko ye kitengera. Iyi kitengera mbese uranywa iki? Abisese noneho nari mfite n'uducurane. Kereka wenda nk'ibintu bishushe. Nk'ibintu bishushe. Ariko Ubwo rero sinoroha ihangana. Nakugora ahubwo. Burihangana umukozi ubwo aze, kuko ibintu bishyushye ntabwo najya mu gikoni pe. Ko numva yubakije se? Ntabwo yaza. Ahubwo naza turamutuma izindi. Inyama gusa? Turamutuma izindi. Keretse niba Agenda. utahanaho. None ga kuva cyagiye ngaho nongere nkubone. Ubu umuntu asigaye atinya nko ubundi akufa kuvogera hano gusa. Umugabo wanje agakurira nawe ntiyoroshe. Eh? Akumenye isi yoshira. Tiyoroshe kandi aza asa ngaho ari yotyaza umuntu. Eh? Aha birekeye, ntabwo umuzi, ahubwo na message arazibona, isi ikenda gushira. Oya, n'amakoti. Oya, ariko Hari igihe nje zamuriye nkabasasa. Oya, turenga umupaka, amakoti nta kibazo, ariko ga Eh? amakoti yo ntiwoya. Ese kuri uyu mugabo wawe hari igihe kimwe nza ndeba ngavuga se kanje urebye se nje hari icyo mbaye? Ntaco ubaye. Ariko nawe ntaco abaye, ahubwo reka tureke kuvuga iby'umugabo wanjye, tuvuge ibyo duhuriyeho nje nawe none. Yewe, ni ukuri jewe nari meze neza, nari naratwawe nyine na shuguri, tuzi shuguri zinase kagenda ino hirya ndi Shuguri gushaka nyabaki. udufaranga, ariko nari naragukumbuye wo. Ibi nanjye nari ngukumbuye, ni ukuri. Nari naragukumbuye Siko cyane. wanabyibushye we, dore n'imisatsi. Oye. Yabaye amarembe. Nawe wabaye keza, noneho nk'iyo shati iyo wambaye ni igitangaza. Ni ukuri kose. Muba muba very smart. Abongereza nibo bazavuga ngo very smart. Very smart. Very smart kabisa. Thank you nyine. Kandi Iyi ngiyi ni impano y'umugabo wanjye yampaye kuri Kubwira anniversaire. bazavuga ngo pesa ni muzuri kweli. Muzuri wa muba noneho very smart. Koko se? Ni ukuri kw'Imana. Oya, urakoze cyane. Kandi ga ibintu byose byama bihinduka. Niko bazavuga. Byahindutse gute ibi? Eh? Iki cyahindutse? Kuragira ngo uko umuntu wari umeze mbere niko umeze ubu. Ni ukuri. Oya ega, oya, kuravuga ko yakoze umbona ukundi konto, ariko ntaca. Mfite ayandi maso se. Kandi dore hari umugabo umwe yekeza avuga ngo azakunda ngo inzara, ngo noneho nawe izawe. Sinzi kabisa. Ko ndabona ibicika byarabaye. Isi yarashize. Udutuki tw'amatungo Oya. twija. Mwana we. Wakabije kabisa. Oya yenda tubizi se. Uko bimeze ga ubu ngubu. Ku izina rya Yesu. She. He.